Gender Action Learning System gari mu magambo ahinnye no buryo umushinga ugamije guteza imbere ubworozi bw'inka RDDP uterwa inkunga n'ikigega mpuzamahanga gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi IFAD wifashisha mu gucengeza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hakoreshejwe ibishushanyo aborozi bibumbi mu matsinda ya girls n'abaturage bari bafite ingo zibanye mu makimbirane batabasha kwiteza imbere binyuze mu bworozi abaganiye na radishingiro nabo mu karere ka Nyagatare Musanze na Ruhango aha barasobanura ko bari babayeho bataravuma amasomo muri girls tonumvikanaga n'umugabo wanje kwadufite inka yaje arakama mata akagihererekanya wenyine nanje nkavuga nti sindahirira inka amafaranga gavaga mu donge ntagabonaga to twatubanye neza kubera aguma tatampaga akagukubita ku kofiye nanje aganje nkoreye akagukubita kuyanje buri gihe umvaga nk'imaza mu dugudu ninde washwanye n'umugore runaka ninde washwanye n'umugore unabana ninaka nkabona ahantu narakosheje ko nagiraga ubonesha urwagwa mu rugo hakiri mugenzi aho gati nyamureka mpagacupa mu rugo akabara nti wapi hayijana yose mu kabari rusi nkazana amafaranga make umunyu cyangwa isabune ibindi akajya genda kihigira nataho nkuko nkomuje amahoro kuri ubu babayeho bate naje agandagera mu rugo nkamusobanurira ibyagariza akabyumva none buno aragazanaga tukagakosanya tukagagura intama none buno turi kutera mbere tumaze kwigurira ikibanza n'umurima ubu dufite intego yo kuvuga ngo dushake n'igitari abana bacu tubigishe neza ubu turugufata tanye nka yacu yagize umukamo yakamaga 5 none biri kuri litre 8 ariko hari byinshi byiza byagiye bihinduka kose ubu ngiye natanga ubuhamya nta ntebe twageraga mu rugo nta murima twageraga guhinga dufite abana bakuru za secondaire turabarihirira mitore tukayitanga mbese mbona ibintu biri kugenda neza kubera gerize bamwe mu bayobozi mu nzego zibanze bagaragaza ko amasomo abaturage bigira mu matsinda ya girls yabaye umusemburo no kubandi uyu ni rusubirana Jean Marie Vianney umuyobozi wungirije w'akarere ka Ruhango ushinzwe iterambere ry'ubukungu bari abaturage rero muri cyacyumweru kigitugira cyo kurwanya amakimbirane mu ngo ndetse no mu nteko z'abaturage bari abaturage b'umusemburo mwiza ndetse n'izindi gahunda zahuje abaturage benshi zituma turushaho kurwanya amakimbirane mu ngo nabo bahabwa umwanya niyo mpamvu urebye imbaraga zashyizwemo yego hari n'abandi bafatanya ibikorwa twagiye dufatanya ariko usanga amakimbirane yaragabanutse ku rwego rwo hejuru mu karere ka Ruhango kandi nabo bafitemo umusanzu wabo ukomeye uretse amasomo bigagamije gushimangira ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu muryango abanyamuryango ba girls bahabwa amasomo agamije kubakora mu bukene bakiteza imbere binyuze mu bworozi bw'inka no mu matsinda yo kwizigama kugeza ubu uturere umushinga wa RDDP ukoreramo hari amatsinda 210 ya girls agizwe n'abanyamuryango 5600 nkuru nziza Pacific radishingiro.